Urugero, ntabwo rero bigeze, si nawe wenyine, nta mutoza n'umwe wa APR wigeze utumwa na deal. Ntibigeze bamutuma amatsinda. Amatsinda, bamutumaga shampiyona. Niyo mpamvu nawe yitwaraga icy'amahoro, shampiyona akaregeza, AS Kigali ikamutegura adahari. Ujya ahubwo Baritwara yitwaraga igikombe. shampiyona Ahubwo yitwaga icyamahoro. shampiyona icy'amahoro akarege. Nuko rero nawe bimeze uyu musaza Froger. Buranga abantu bose ari kubareba, aba ngo yasetse muri we yumiwe, aravuga ati: "Aba ni abayobozi beza, baduhemba neza, ariko umuyobozi utinyuka gupanga ikipe mu kibuga abifata nk'umwaka." None se Reje, Abifata cyangwa bari munyujijemo. Mfite kandi ikibazo. Nanjye nkamwumva. Mfite ikibazo cy'amatsiko. Tujyanye rero kuri passe 80. Passe 80 ni ubwa mbere nzibonyeho umupira w'amaguru. Wazibonye se? Maze imyaka 30 na irenga ndeba football, nawe uzibarire, keretse nushaka kwinyora video urayifite. Agenda zifate, ubare, ujye ugenda ufata pause Ni ubwa urebe. mbere nzibonyeho Izo pasi umupira. bateye Nagiye no mu Mukura bushakashatsi rwose, mu byo waziteye ntabonye, piramide. mbona inyinshi ni 66. Ariko muri shampiyona y'Abongereza nta irenge ntuze nyinshi yari 48 muri shampiyona twese dukurikira yadutwaye uruhu n'uruhande. 14. Kwanza reka mborohereze, njye narazibaze, ni pasi 80. Bateye. Kugira ngo igitego kiboneke. Ni passe 80 ikipe ya Mukura itarakoraho. Itarakoraho. None se expert Eme, Ibikoro. Eme, No ku isi Nagira hose ntabwo ndazifata. Nanjye numva Ndagira ngo hari umuntu tubigendane wachallenginze neza. hari umuntu Ndetse- wachallenginze namwe ngo ntabwo abizi Nta ku isi. kibazo, iyo record yarakozwe kuri Mukura. Ndagira ngo tubijyanemo neza. Frogeri profesa wateye pasi 80 Mukura akayitsinda, akaba ayoboye urutonde rwa shampiyona ataratsindwa. Nta kibazo, akaba yaratsinzwe agakurwa muri Champions League, akajya muri Mapinduzi agakubitwa, akajya mu gikombe cy'Intwari agakubitwa, akajya mu gikombe cy'Amahoro agakubitwa. Izi passe ziraza gufasha iki? Ni ikihe kintu kirenzemo? Ni igitego cyaba gutera Arsenal yateraga pasi 200 igatsindwa. Ikintu Sinzi nimba ubibajije se Uzi ko- nk'utabisobanura Nyine nk'ukiri ikintu impamvu yabyo. Ishobora kuza Oya. ku mwanya wa mbere. Ikintu Buretse kirimo Ata. kiri 80 waraziba. kirenze. 80, sinzi nimba urazibaze nawe, urazemera se? Kuzitera se bivuze iki adafite Oya, buretse. umusaruro mwiza Warazibaze koko? ku ikipe nka PRFC yitabiriye Ariko 80 80 mu koko bikombe zirimo 4 ngo yatere 40. 80 zirimo. Narazibariye ku giti cyanjye ejo kuri televiziyo. Liverpool itsinda Nashaka Bournemouth. atere 500, nashaka atere Batsinze igitego pasi cya magana pasi atanu, 51 umusaruro wa niyo yari Frogeri record. muri uyu mwaka uri hasi. Uribuka ikipe ya Liverpool itozwa witwa Brendan Rodgers? Yego. Batsinda Bournemouth bayiteye igitego hari 2014 muri League Hari Cup. igihembo uzi bahereza uwateye pase nyinshi muri shampiyona se? Kereka nimba- umva. Reka nabanza, reka tweforuma abantu. Yego, Kujya mu yego, ntuze yego. inyuma. Urumva zari passe 51, abakinnyi bose bakoze ku mupira batari umunyezamu, niyo yari record mu mupira uri professional, passe 51 muke badakozeho. Ku mwanya wa kabiri ndabona Tottenham ikina na Queen's Park Rangers, yayiteye passe 48 itsinda igitego, umukinnyi wese yakozeho n'umunyezamu. Hari Manchester United ya Van Gaal, hari igitego yatsinze Southampton bateye passe 45, murabyibuka? Passe 45 gutyo gutyo. Icyo nshatse kumvikanisha rero nuko izi warazibaze ni 80. Manyefi, manyefi, Oya, reka kuzibarase, tubifatire umwanya. We yarazibaze, ari kuvuga ko yazibaze, kandi turema ibyo ari kutubwira ko yazibaze. So, njye ndashaka kumenya nyuma y'aho abaze passe 80 Oya, bateye Mukura, mbere y'uko byafashije tuzibaze, iki? Tubanze dukure ingofero. Amanota yabaye Biranambabaje. 6, yari kuba 3. Biranambabaje jewe. Bikubaje gute? Uretse gato. Izo pasi Oya, waziteye ntabwo Rayon Sport, waziteye Police FC nk'amakipe y'ibigugu mu Rwanda. Ibyo ni ibintu wavuga ati rwose ikipe Police naho uvuze Mukura. Ariko se nawe. Ariko reka. Ariko Uziko kugeranya igare n'imodoka. Amakipe ni abiri Reka. y'ibigugu Uziko Mukura muri irusha Polisi. Polisi amateka, Polisi iri hejuru mu By'umwihariko byibuze kuri inshuro ndashaka twubahe na audience yacu. Audience turayubaha. Uretse None se, gato. kubaha Banza wumve. audience ni ukuvuga ko Polisi atari Banza ikipe wumve. y'ikigugu kurenza Banza wumve. Mukura. Banza wumve, banza wumve. Ni ukuvuga ngo ahangaha duhora muri débat tuvuga ngo ikipe ya APR iratsinda ariko ntikina. Ikina gute? You remember that? Urabyibuka ko Oya, nibyo tuvuga? nta gitangaje kirimo muri ibi. No, 80 ngo ndi bakoze ngo nuri Ntabwo uri bibaho. umutoza wa mbere. Mbwira hano ubizi. Zigeze ziteye Imyaka ikipe. ufite. Mukura se Imyaka ufite ni hano ubizi. Ntacyo tubwira wakinnye na Kirehe. Nta kintu gitangaje kirimo. Tubwira wakinnye na Kirehe. Umutoza witabira ibikombe Muri Premier League bitanu ko mbonye. agakubitwa mu bikombe bine ngo yateye pasi 80 Mbonye Mukura. ari passe 66 kandi umenya byarabaye uno mwaka. Byashoboka, byashoboka, ariko passe 80. Igitego cya Rika. Grealish. Waziteye Piramide. Mukura ni urugero rumwe rw'ikipe ikaze. Nakubajije ngo APR niyo kipe nyine ikinyi na Mukura ku buryo wumva ngo Erega gutera pasi 80. Izo pase 80 ntabwo ari agahigo karenze kurenza uko APR itaranatsinzwe uyu mwaka muri shampiyona, ariko njye umusaruro wa Froger ndabara mu bikombe amaze kwitabira. Iyo umuntu amaze kwitabira icyo ibikombe ndi bitanu, kukubwirira. bine akaba yaramaze gukubitwa, ugatera ipase 80 icyo ikipe ya Mukura. oya, wivuga Nothing nk'ibintu biri special. vague. Nothing special. Nimba Nta kintu kiri special umufana wa muri ibi. APR ashobora kwicara akavuga ngo njye nanga Thierry Froger ngo ntakina, umutoza akaba ari capable, ashyizemo n'abakinnyi Arsenal utemera. yateraga na 400. Umukino we Yaratsindaga se? Oya, Ibyo ikipe Ibintu by'i Burayi. Rika, Oye, rika nyereka ahantu ikipe Arsenal yateye pase 400, umupira w'iki gihe, adversaire Eme, atarakora, wahindutse. ntihaguruke Nibashaka agende. batere ebyiri ariko batware Mva nkubwire, igikombe. mva nkubwire. Nibatere ebyiri Gasogi Umunsi wundi bayikureho. bagitwara. Nibatere ebyiri Ariko bagiye bajye muri bagatwara Mapinduzi. Uzateye shampiyona. pasi 80 Mukura muri shampiyona. Umenye ko gutsinda Mukura akoreshamo amanota 10 igiye gutwara shampiyona. Ntugahakane Paul, guhakana, my friend. None none se ngo None se reka nkoze ikintu kimwe. Uruvuga ngo Froger ya Dufashe Abanyarwanda. Pase 80 Fasha Abanyarwanda nk'umuntu ufite experience, nk'umuntu ufite experience, uri sibyo? kureba Froger Ata, nk'umutoza wa mbere banza wumve, kuko yateye banza pase wumve, 80 banza wumve, Mukura. banza wumve. Iyi ni fact, nyikuzane nka fact yo kugira ngo wumve ngo ntumva. Uretse speculation, uretse kumva ngo umuntu ashobora kuyobora Byagenze gute kuri Gasogi kataziteye? Itatse, banza wumve nyine. Byagenze gute kuri Murandage kataziteye? Waretse nyine umuntu akavuga Byagenze asoza. gute kuri Polisi Ako. kataziteye finale y'igikombe cy'intwari? Banza ureke. Ndaguha ibikombe Froger Banza yagiye ureke avamo. umuntu Kumbwira ngo avuge. yasiteye Mukura, ibyo ntabwo aribyo bigira Froger umutoza ukomeye, bimugira umutoza ngo wise uvuga ko ari uwundi wundi ko yateye pasi 80 agatsinda Mukura. Byarantunguye. Nose Mukura ni ikipe gitangaje ntoya. kirimo, ni ikipe Mukura ntoya. ni ikipe ntoya. Ikipe ntoya. Ni ikipe ntoya. Aparezi, aparezi. Samira, ndashaka ureke avuge asoze, none natwe tuvuge. Nasoje, vuga, nta kibazo. Uwitwa Thierry Froger, inshuro zose abafana ba APR bamushinja yuko atsinda adakina. Atsinda izihe muri shampiyona? Agakombe. Uretse gato, muri shampiyona sininde wamutsinze, ntagiye twagiye twubaha abantu. Uravuga ngo yavuye mu gikombe Ntabwo cy'amahoro. namusuzugura, ariko ntabwo ukeneye. Ese uretse nkasoze, reka nsoze man, reka nsoze nyine. Ndikubwira nanjye Oya, mikoro. kuba Mukura si ukuvuga ngo Mukura ngo yateye pasi 80. Tujye twubaha abantu, man. Tujye twubaha Abantu se basubwa niwe uri kububahuka, nta muntu nasuzuguye. Kuvuga ngo Mukura yateye pasi 80, ibyo ni fact ituvuga ngo Froger ni Eme, umutoza wa warazibaze. mbere. Ko twageze muri za 60 ugenda Njye narazibaze. Nkajya muri Njye narazibaze. muri telefone njya kureba ko hariho n'aba narabonye. Njye narazibaze Haba ku giti cyanjye personnellement. Ni ukuvuga ngo ibyo ngibyo kuvuga ngo mu gikombe cy'amahoro ikipe ya APR yavuyemo, APR imaze imyaka 7 nta gikombe cy'amahoro itwara, ntabwo yatozwe na Fata Thierry Froger. performance y'uyu mwaka, y'uyu mwaka. Erega niyo Mukura Genda Mukura gake. niyo Mukura uvuga yatsinzwe, yakubiswe na Bugesera iri ku rwakutamaruka. Reka. Kuba yayitera Mukura, ntabwo ari ikipe itangaje Mukura muri iyi season. Nyine twabyumvise, opinion yawe ntacyo uri guhindura uretse kubisubiramo, twabyumvise. Okay. Kereka wongere kuvuga ariko ufite ikindi kintu Oya, gishya. ndavuga none se wowe kuri kuvuga winyima ijambo, wowe kuri kuvuga kumbwira ngo pase Mbese uri mirongo kuvuga ibintu bisa. We nsobanura uburyo pase Uri kuvuga 80 ibintu bisa. arizo ziri kugira Froger umutoza utangaje. Reka nkubwire, nakubwire Zimbwire. uretse gato. Mbwira uburyo pase 80 Mbese ziri kugira nyine Froger. ndabikubwira gute udatuma mvuga se? Bimbwire, nta kibazo. Udatuma mvuga. Sawa. Nakubwiye ngo APR imaze imyaka hafi 7 nta gikombe cy'amahoro itwara. Tubishimire. Buretse gato, ntabwo ari Thierry Froger wayitozaga. APR imaze imyaka yose imaze itaragera muri ayo matsinda yose izo za Pyramide uvuga, ntabwo ari Thierry Froger wayitozaga. Ikipe ya APR Football Club si ubwa mbere igikombe cyayo kiri cya mbere cy'ingenzi n'uwadira abantu bemera, ntabwo twe igikombe cy'amahoro rero tubyibutsa abantu. Igikombe cya mbere kuri APR bari kubwira ni igikombe cya shampiyona, no kuri club iyo ari yo yose ku isi igikombe kiruta ibindi irwana cyo muri competition ya buri saison ni igikombe cya shampiyona, kereka nka bino byo ngo ama Champions League. Nimba mu gikombe kiri principal akina nk'umutoza ataratsindwamo reji, urumva amakipe yarahinduye politiki agakomera kurushaho, noneho akabata record, bikagira ubwo abantu badashaka kubyumva, bigaragara ko ari urwango ruri personnel, my friend. Nimba arafata umuntu nka Niyomugabo Claude, Arimo gukina umupira. Akamushyira muri médiane, abantu ntibabyumva, ntibumva impamvu ze, ariko nimba muri passe 80 ashobora kujyamo touche 28, 30, come on, kuki ibintu tutabyubaha? Nta kintu kirimo cya danger, ntacyo. Kandi utabizi mu mateka, Nta kuva watangira kintu kureba kirimo. umupira ubizihe? Pase 80. Kuva watangira kureba umupira ubizi. Bahembeye ngo yateye passe 80, Ariko ngo yateye biri pase 80 Mukura. Football- Ibyo bigize Froger umutoza wagize saison nziza. Asanzwe ari mwiza. Gufata umusaruro wa Froger muri uyu mwaka Nakubwiye ngo kereka niba utari kumva ibyo mubwira, icyo ndi kukubwira ni iki ngiki, kereka niba utabyumva. Nakubwiye ngo impamvu ari ibintu bidasanzwe, byaba ari ibitangaza ari ibintu bidasanzwe, ari ibintu bidasanzwe. Umwe nafata umwanya Reka, abisobanure. nyine ikibazo ndi kukubwira ni ikintu kikwereka ko ari ibintu bidasanzwe. Nimba abantu bakubwira ati turabyemera ko waratsinda. Sinzi impamvu nyine nimba bisaba ikintu kingana kugira ngo umuntu yumve iyo logique. Nimba umuntu bavuga bati aratsinda ariko ntakina, noneho ageze ubwo atera passe tutazi no ku rwego rw'Uburayi Njye nashaka ari Burayi. Record. N'ubu tukabifata nk'ibintu biri mu wendere. Ese rero ni ukutumva ibyo umuntu atoza koko, ni ukubona ko ari umuswa, cyangwa ni ikibazo kiri personnel? Sinshobora kumva nyine iyo logique niyo numva nyine. Tureke kubishima ngo kuko ari Thierry Froger wabikoze. Siko bintunguye. Nta mutoza, nta muntu n'umwe Ahandi utaratumwe, nta muntu n'umwe utaruzi. N'abafana ikipe ya Rayon Sports bavuga ngo duteze APR ikipe yitwa Mukura. Ndababwira ni umuntu uta Thierry Froger, attention, ni umutoza ushobora kudebloka situation idashoboka. Hari ikintu abantu badashaka kumva, ko iyi shampiyona irakomeye. Abafana ba APR batashye babaye annoyed kuri match ya Musanze. Tujye dukumya urusyo n'ingasire. Bavuga ngo batsinze Musanze 2-1, ngo ariko ngo byari ingorabahizi. None ubwo uwa Rayon Sports noneho watsinzwe na Musanze reje wataha avuga gute? Bivuze ngo APR yabashije gutsinda iyo Musanze iri kuri standard yo hejuru. Ni ikintu cyumvikana nimba iba abasha kudebloka amasituation yayo n'andi ma ekipe yose. Izi Polisi turirwa tubakinga bya buri munota ntizimaze gukubitwa match zirindwi, ariko kumva ko tugomba gukasa nyine umutoza utaratsindwa match rimwe, uri gutera passe 80. Ubwo se abo bantu bakumva ko dufite ubumuntu bumeze bute? Umutoza atsinze, umuntu atakaza match zirindwi. APR FC Umuntu atakaza match zirindwi. Yashinzwe mu 1993. Muri phase retour ni umuntu utaratsindwa match n'imwe. Tugenda Niyo phase neme. ntaratsindwa match Mbwira. n'imwe. Ibi bintu tubikeneye. Kuva APR ishinzwe audience yacu kweli. Ifite, kuva APR ishinzwe imaze imyaka ingahe? Imaze imyaka ingahe kuva APR ishinzwe? Nyine APR imaze imyaka ingahe ubundi muri shampiyona y'u Rwanda? Twibukiranye amateka. Ntabyo Regis, uzi se? Senior. Ntabyo uzi? APR imaze imyaka ingahe muri shampiyona y'u Rwanda? Ntabyo uzi? Nyine icyo uretse gato. 95. Ndakubajije, 95 imaze Fata imyaka no, ingahe? nawe fata 95, fata 2022 29. Ukuremo Mu myaka 95. 29 APR twayemo ibikombe bingahe bya shampiyona? Tugendane, APR twayemo ibikombe bingahe bya Hari shampiyona? n'igihe ariko itabitwaye. Nyine mu myaka, ndakubaza, mu myaka 29 muri kumbwira itwayemo ibikombe bingahe bya shampiyona? Nyibutse, mu nyibutse. Kandi ari wowe- Ninde muntu APR kuba itatwara igikombe cya shampiyona niyo yaba inkuru kurenza uko Froger nta kintu ari gukora None se kirenze icy'abandi batoza bakiye muri APR FC muri ibyo bikombe byose ni uvuga. ibikombe 20 zifite ibikombe amanota afite 21, 22 yaciyemo natatu, dutandatu niyo Sport yadutwaye. None se reka tureke ko Ikintu Froger, ikintu yakoze cyane, yafashe APR ayijyana mu matsinda ya Champions Uri League. umunyamakuru, sibyo? Yafashe, mbwira ikintu yakoze ngo passe 60 ngo dupimire Froger ngo Buretse umutoza gato, udahabwa agaciro. buretse gato. Aritabira ibikombe Uri bine umunyamakuru. agakubitwa, Ese ukambwira ngo tubimushimire ngo yateye passe 60 gukura. Nk'umunyamakuru, inkuru, ikintu cyitwa inkuru ni iki? Icyitwa inkuru niyo uri kuvuga nyine turi kwanariza. Muri Si Premier League wayivuze ukuri kuyumva, nanjye ngisobanura uko ndi kuyumva. Apana, wowe ntabwo uri kwisobanura, kuko ahubwo uri kuvuga uko ubyumva. Ni ukuvuga ngo inkuru ni ikintu kidasanzwe. Nta kidasanzwe kirimo muri ibi. None se Byari gukora. Indi nshuro byigize bibaho n'ibihe? None se ahubwo birasanzwe ko APR Muri yitabira Premier League ibikombe nta bine kipe byose irageza ikavamo? amapasi 50 ku gitego. Eh? Nta kipe irakora amapasi 50 mbere yuko Ese ibyo biraza gufasha iki? Izo pasi 50 ubundi biraza kugenda gute nyuma y'iteye izo pasi? Shyira image twigendere. Biraza kugenda gute nyuma y'iteye izo Shyiraho pasi image 60 twigendere. muri kuvuga? Abantu bazi ibya football, ibi bifite icyo bivuze Nta cyane. kintu bivuze Ni ukuri ku musaruro wa Froger. Bifite icyo Ziko bivuze nta cyane. contrat bamwongera ngo yateye pasi 60 Siyo ngo question, mukura. siyo question kuva kumwongera amasezerano. Oya, saison nirangira azamuga Froger watangiye ufite igikombe cy'Amahoro, ufite igikombe cy'Intwari, ufite Mapinduzi, ufite shampiyona, ufite iki n'iki. Mu bikombe witabiriye watwayemo wenda Cya shampiyona. Icyo iyo ni résultat ubona ko ihambaye. APR itangira n'ubundi ishaka shampiyona. Ariko Kabiri kandi ubundi APR igatwara uziko shampiyona. na ba Adil Erdi Mohamed kugira ngo bongere amasezerano, n'ubundi cyangwa ari igikombe cya shampiyona batwaye gusa, nta kindi gikombe yabaga Nta yatwaye. kintu Nese urabizi? gitangaje, ibi nta kintu gitangaje. Nese nyine urabizi? Hari pasi 60 bibe inkuru ya Reka twebwe ntabwo turi hano ngo pasi twebwe 60. Tubwira ko Mashami ari we ubona nyine Pase 60 ukazigira umutoza ugahita umugira 80. uwadaje. Ariko reka, we nabonye ari we wanga no kujya mu bushakashatsi ngo ukore amateka urebe. Kuba ari ubwa mbere tubibonye, nanjye ni ubwa mbere mbibonye. Nanjye Wazibaze se? Twaziga ziriya ibyo bayiguze. Zibare. Twarabaze turarambirwa, eme yarazibaze, ariko twageze muri za 60. Ariko icyo ndi gutekereza, cyo ntabwo ari ikintu kiba cyoroshye mu mateka. Ni ikintu cyoroshye Iyo ubonye nka Messi acenze abakinnyi bangahe, tuvuga ngo ibyo byerukaga ngo ku gihe iki n'iki, ngo umuntu yacenze abakinnyi batandatu agatsinda igitego. Yewe, icyo rero mbona kuri Froger, yajyaga atsinda wa mugani bisa n'ibimugwira, ariko abafana ba APR ku ruhande rumwe wabumva. Abafana ba APR bari bishyizemo ko ubwo abanyamahanga baje bazajya batsinda ibitego umunani, icyenda. Ntabwo ariko football imeze, ntabwo ariko imeze. Baranabyubaka, barasabwa ahubwo kuzagura n'abandi bakinnyi bazaba barenze mu mwaka utaha kugira ngo babe bakora ibirenze. Cyane cyane. Basa n'abaguze, ngira ngo nuko guhinduka kwa politiki y'abanyamahanga muri APR byaratunguranye nabyo. Ni ikintu cyaje gitunguranye, bisa nkaho ntabwo bari barabitekereje ari guhera saison yayibanjirije. Byaravugwaga ariko bakabihakana, ukumva chairman wayo yarabihakanye, ukumva kanaka arabihakanye, birangira ari kibaye mu rujijo. Nawe bagire ku isoko. Mpamya ntashidikanya ko bashobora kuba baragiyeho baratinze, kuko nk'ibyo twahoze tuvuga, ikipe nka APR itishakisha mu mikoro, ntabwo ijya ku isoko mu kwa gatandatu, mu kwa karindwi ngo bari bugeze ku isoko. Ubu yagombye kuba baramaze kurambagiza nk'aka kanya tuvugana abakinnyi APR izakenera nka batanu. Uze kubimpuriza na passe 80 ariko. Yagombye baburetse nyine ndi kuvuga kuri Foroje. Yagombye kuba nk'ubu baratangiye kuvugana, niba ari nk'umukinnyi uba muri Yanga, niba ari nk'uba muri Mamelodi, ni urugero, niba worozaho 100,000, uba za 80, ko APR irifite, irashoboye rwose ku bijyanye n'amikoro. Bagombye kuba bari kubikora. Bitari ibyo, n'ubundi niyo bazabashora angahe bakaza kubikora mu kwa karindwi, abakinnyi bazaba barashizeho. Abakinnyi iyo bafite aba manageri bazima, ubu ngubu bari kudiri, bari gushaka amakipe ku isi yose. Ni ukuvuga ngo rero ntabwo na n'ubu wazubaka ikipe y'igitangaza izakurikiraho. Icyo cyaba ari kimwe. Ku bijyanye n'abakinnyi, niyo mpamvu tubavuga ngo hari abaferize, ari nabo benshi ukurikije expectation zari zihari. Nubwo turenganya Foroje, ariko na Shibubu ntabwo ariyo twari tuzi tuzabona Shibubu uzatsinda ibitego bibiri cyangwa bitatu muri saison. Ntabwo ariyo twatekerezaga tuzabona, siko bimeze. Ntabwo twari tuzi ko uyu Mugande wo hagati azabaza ari kuvuga uti Tadeo ati Luhanga. Ni wa wundi wagiye yitwa nde? Ruboneka Bosco, hari uwagiye hanze. Ni Casemiro. Tuba tuti Bonere. Ni Bonere. Tuzi ko arusha Ruwanga dukurikije ibyo yakinaga. Ntabwo twari nyine habayeho gutungurana ko bagiye ku isoko basa n'abatinzeho, bazana abantu batari bafite aho babadeturuna. N'ikimenyimenyi, nta mukinnyi n'umwe muri aba bakinnyi APR yazanye waguzwe contrat ye aho yari aturutse. Bivuga ngo ni abantu bari basanzwe. Kereka Pamu. Nka Pamu ndumva ari gifite contrat we. Ubwo rero ariko urumva si ni ukuvuga ngo APR ubundi rwego yagombye kuba iriho, yagombye kuba ko tuyibona mu bushobozi. Niba ishaka gutanga intera setinge icyo twakwita nk'igipimo ku yandi makipe, kuko ari ifite ubushobozi, ifite aho navuga ngo ivoma haba hadakama ugereranyije n'izindi, yagombye kuba ijya nko ku isoko yazanye ya mazina, kuko ikaba yagura amakipe akomeye. APR kugura muri Simba ntabwo byaba ari inkuru. No muri za Yanga. Wenda ntiyazana umukinnyi Simba yagenderagaho. Ifite ubushobozi bwo kubikora. Yakabikoze rero. Ibyo rero ntibyabaye, noneho biza gupfira ku marari, niba ari ku marari uko babyita. Gupfira ku Kuko murari. habanje ntaho byageze biba ku isi aho umutoza ari we uzanwa nyuma y'abandi. Ahantu henshi biragora. N'ubu ngubu uri kubona nka nk'uyu bano batoza turi kubona bigora, nk'aba ba Pochettino, uba usanga baramuguriye, reka tubyite gutyo, atanahari ngo atange igitekerezo, akazana. Bakamugura abakinnyi. Ni ukuvuga ngo icyo cyabaye ikindi kintu kibivanze. Baguze abakinnyi imbere, bazanye umutoza nyuma, ubwabyo biracuritse. Umutoza agomba kuba ahari, akaba yajya n'inama, agira uruhare. Icyo kiza kuba kimwe. Ikindi kintu cyishe uriya mutoza wa APR mu myumvire y'abafana uko bababona, bamuhindureho inshuro eshatu abakapitene batamugishije inama. Urabizi neza. Cyane. Yaje Bamuhinduriye. hariho yaje hariho Prince. Bamuhinduriye, kuki tuva se? Yaje hariho Buregeya Prince, hajyaho Mborenga, Yambaye ubu nawe. hariho niyo mugabo Claude. None se Iyo niyo Omborenga- mugabo adahari, aba ari Sheibu. Bamuretse ndangize ibyanjye, ariko mureke igitekerezo cyanjye birangize. Ibyo byose ni ibintu byamukoroga. Ikindi, hari match, ni iyihe match kweri bakinnye muri match za mbere akihagera baramwicaje, harimo na Afande Karasi yari muri iyo nama, uko njye nabyumvise amakuru yanjye bikururiye. Sinzi match bashatse gupanga ngo bamupange. Uyu mutoza tumwita umuswa, ariko uno mutoza mu bantu bari kuno butaka bw'u Rwanda abize umupira wo kuwiga bakanawukina bamurusha, ushobora gusanga nta n'umwe. Kuvuga ngo yanyuze muri Lille, yego, mu batoza bo mu Rwanda nta n'uwo Lille yapfa guha stage kugira ngo ubyumve, Lille yo mu Bufaransa. Ugiye mu bitabo rero, uyu mutoza afite CV yaho yanyuze, hari n'ibyo atakoze, hari n'ibyo yakoze, ariko inzira yanyuzemo ubwayo iramuha experience yuko yagombye kuba ari umutoza Abantu munini. batakwiye kuwukerensa Icyo gutyo gihe gusa, yes. ari naho inzika isa n'iyaturutse, bashatse kumugira inama y'abakinnyi azakinisha. Nta mutoza wiyaminiye wabwira ngo panga iyi kipe, keretse abatoza babatereka abyiyicire n'ibye, nka biriya nka kuri Ofisera Sitete yaraje bakajya bamubwira ngo hamagara aka n'aka n'aka n'aka, arabareka koko, arabareka. Ewana ikipe ikubitwa nk'uhana umwana, abafana bayivaho. Hari naho twareba bitanu bya Cote d'Ivoire hano ku Mahoro. Abantu nta muntu ukiza kureba match. Match isigaye irebwa n'uwari perezida wa Ferwafa Afande Kazura na John wari minisitiri we wa siporo, nibo bari basigaye bareba n'abandi bakozi babo. Hari igihe Bakeya. stade yagezeho yambara ubusa kubera ko umutoza yaje yemera ibyo mubwiye. Uwa APR yarahageze, afande rwose ngo aramuganiriza, aramubwira ati: "Urumva twaguze uyu mugabo wo muri Kameruni wasubiyeyo, Binjemi. yakina aha, Binjemi. uyu twamupanga aha," akamwereka ngo line up ngo uko ngo abyumva we. Gusa icyo yamushubije, ari naho hahise haturuka Abipangira umutoza. Yamwere baganira nyine, abereka uko bagapanze ikipe. Yaravuze ati: "Uzi ko nkurikije icyo gitekerezo duhaye n'ukuntu bipanze, uba ugeze kure mu butoza, kuza ko wari warabukurikiranye, yaba ari yo carrière wahisemo, uba ugeze kure muri coaching." Niko umutoza Kandi ubwo yasubije. bari bamuganirije yabihoreye, buriya niko yimereye. Buriya ngo ni bene baravuga, bamwe barakubwira muri apeti ni bene Adil, twarashwanaga tukamubwira iki akacyanga, akatubwira Akamenya icyo iki. atekereza. We yariyicariye aratekereza, baramubwira, amubwira avuga ati: "Iyo muza kwiga ubutoza muba mugeze kure, ubu muba muri impuguke, muri inzobere." U Rwanda rero rufite wenda Iryo ni nk'umutoza wa ijambo Premier League. ry'ubuswa. Birangiye Gusubiza abayobozi mu bawe bintu gutyo se, yashatse ko bapanga twabishima. Nta na kimwe n'uwo mukinnyi avuga ngo kana kumupanga, yapanze ibye kugira ngo abereke ko barusha umupira. Ntabwo ibyo ari Kandi nibyo koko. Muri iyo context Uyu munsi yo kuvuga ngo tuvugana, Regis. mu cyubahiro mugomba nk'umusiporutifu, ndanamukunda cyane umuyobozi wa APR. Chairman. Charles Karasira. Koroneri, Ni koroneri. umusiporutifu pe. Cyane. Kuko ni umukoroneri wabaye mu ngabo zirwanira mu mazi, afite experience nini cyane. Yagombye kuba hari n'igitsure kindi yakoresha n'uburyo yashakamo amanota agiye, nemeza ko izo nzira atazinyuramo ku bushakashatsi nikoreye. Ariko hari icyo mugaya, ibintu kandi ni ibintu byaranze abayobozi babaye muri APR kenshi, byagiye bivugwaho ko bashaka kuvangira umutoza muri Kuba influencer. ikipe, ari nacyo kintu Adil yapfuye nabo cya nyuma na nyuma, bakagenda bamwoherereza Eto'o hanze ngo nashyire kanaka na kanaka ngo ayipange gutya. Ibyo bintu byarabaye Muri Tunisia. Operation twakoze hano, Karenzi ndumva ariwe wabivuze ati bamubwiye ngo nashyire No muri Tunisia yabapanze gutya. Biri obvious. Ibyo rero ntibibaho, ntabwo yari bubyemere uyu mutoza. Impamvu twemeranwe koko, baba abasirikare, b'abasivile, twese tuba mu mupira, twemere ko turawukunda, Turawureba, tumwe tukavuga tukibeshya ko tunawuzi. tuwuzi, no kubyibeshya. Siko bimeze? Ariko se twawize he? Afande Karasira hari ishuri yanyuzemo rya football, akakugendera akaba impuguke muri coaching kimwe n'abandi n'abandi? Rikari cyangwa Gerejisi, twanyuze mu ishuri rya coaching? Icyo tujijaho umutoza, ariyo mpamvu tubazana, ni ukumujija kuri résultat. Ntabwo ujije umuntu kuko wize icyo kintu. Ni Kuri résultat. Résultat. None se Regis, Regis. Ababuretse nkirangize. Buretse Nanjye gato. Uri kumwe kuvuga na cece. Reka soze, reka soze. Ni ukuvuga ngo ni résultat zonyine kuba ashoboye, nicyo bisobanuye, no kuba ashobotse n'izindi caractère. Ntiturabona Froger yatutse umuntu ku kibuga, ntiturabona hari umukinnyi aciriye, ntiturabona hari umunyamakuru abwiye nabi. Muri make arashobotse. Ubuzima Yego. busanzwe arashobotse, aranashoboye kubera ko statistiques ze zirivugira. Ziramuvugira. Contrat ye muri APR y'umwaka umwe, dore ko atari nawe wa mbere n'uwa nyuma bahaye umwaka umwe, bagiye bageze kure ku buryo bazajya batanga umwaka umwe baranuvera. Niba bavuga ngo batanze myinshi, bizajya bashyiramo za clause nyinshi. Rikari uzi gutata byawe, uzasanga igikombe bamutumye ari shampiyona yonyine. Oya. Nta matsinda arimo. Rikari, ibyo ndi kukubwira, nta matsinda bigeze Icyamahoro bamutuma. Ntibanakirambiriza inshuro Niba zose. bamutuma amatsinda ariyo ngingo yonyine, bari ko baramwirukanye kuko ntibamwishimiye. Igihe Iyo bamutuma batayagiye. icy'amahoro n'icya shampiyona biri bikomatanije, Icyarimwe, ya. akavamo mu cy'amahoro kuba yagiye ko ntibamwishimiye. Bari ko barashyizemo clause ngo nubibura utabitwaye byombi, Tuzatandukana. tuzatandukana, tuguhe ukwezi kumwe cyangwa abiri. Bakabishyiramo kuko ni abahanga bafite n'abanyamategeko. Ntabwo rero bigeze, si nawe wenyine, nta mutoza n'umwe wa APR wigeze utumwa na Adil. Ntibigeze bamutuma amatsinda. Amatsinda, bamutumaga shampiyona. Niyo mpamvu nawe yitwaraga icy'amahoro, shampiyona akaregeza, AS Kigali ikamutegura adahari. Oya, ahubwo Baritwara yitwaraga igikombe. shampiyona, Ahubwo yitwaraga icyamahoro. shampiyona, icy'amahoro akarege. Nuko rero nawe bimeze uyu musaza Froger, buranga abantu bose ari kubareba, aba ngo yasetse muri we yumiwe, aravuga ati: "Aba ni abayobozi beza, baduhemba neza, ariko umuyobozi utinyuka gupanga ikipe mu kibuga abifata nk'umwaka." None se Regi, Abifata Cyangwa bari munyujijemo. Mfite Kandi ikibazo, nanjye nkamwumva. mfite ikibazo cy'amatsiko. Tujyanye rero kuri passe 80. Passe 80 ni ubwa mbere nzibonyeho umupira w'amaguru. Wazibonye se? Maze imyaka 30 na irenga ndeba football, nawe uzibarire, keretse nushaka kwinyora video urayifite. Agenda zifate, ubare, ujye ugenda ufata pause Ni ubwa urebe. mbere nzibonyeho Izo passe umupira. bateye Nagiye no mu Mukura bushakashatsi rwose, mu byo waziteye ntabonye, piramide. mbona inyinshi ni 66. Ariko muri shampiyona y'Abongereza nta irenga iyo ntuze nyinshi yari 48 muri shampiyona twese dukurikira yadutwaye uruhu n'uruhande. Icyo bishatse rero kuvuga, uyu mutoza Froger, abafana ba APR mwamuhakana, mwamwanga, mwamwangishwa, Yitoreze yitahe. uyu mutoza icyo Niyo yatumwe saison yanyu. yaragikoze. Ahubwo contrat nirangira bamukubita indi, bamusaba ibyo bindi nabyo. Usibye Yes, no option. Bamusaba ibyo bindi, Yes, option. bamubwire bati ni amatsinda No. hari. Cyo kongera contrat cyo kiragoye. APR ifite uko isesengura ibintu byayo, ndetse wenda n'ibyo yahuye nabyo n'abo bakinnyi bagiye bagenda bitewe, ashobora no kuba atari na question ya Froger gusa, n'abo bakuda Karimu n'abandi bari muri backroom staff. Ntabwo hano twebwe turi gusabira contrat muntu cyangwa se ngo tumwirukanishe cyangwa tumubakinge, ariko icyo bita imibare muri football Shampiyona rero ahantu iravuga. ibabarira, jye ntakubeshya. Udashaka kwemera imibare N'umutoza inshuro mukuru zose, ntakubeshya. you are Uriya done. mutoza mukuru yaranyemeje. Ni umutoza waje asanga Mukura mu bihe bibi, isa ni ikipe ijya kuba no mu nzara. Rega n'ubu nubwo ibihemba, ntabwo ibihemba mu amafaranga yatuma Ihemba neza. Irahemba Ntabwo ku ari gihe, Ikipe ariko y'ibiro ry'akarere kubyita babahemba neza neza, cyane. baba bafite, bari motivé. Yego, ariko si neza. Neza uvuga ni ukubonekera igihe, ariko Regis icyo avuga ni ingano y'amafaranga. Ingano y'amafaranga ntabwo irakabya Ntabwo amakipe cyane. yose ntiyahemba Ni kimwe. umutoza waje asa ni nkaho akora byose, ubona ari we nka komite, niwe directeur technique. Komite irahari, ariko ihari ubona ari nyine, urebye ntabwo ari komite yamufasha. Umutoza aruta ekipe ubundi muri make. Bijya kuba, oya, Nega kubera niba ko ubivuge yemeye gutyo kuko guheka Froger n'ibindi bibazo. nibyo Froger yashatse Ariko ku kwa-applyinga muri buhanga APR kandi namwemeraga. ntibyakunda. Yaraje, ikipe tuba ngo iramanuka, akinisha abakinnyi 7 bari mu myaka 10 na, asiga n'abakinnyi bakaze bake bakeya. Ariko n'umuntu wagiye afata akana akuye i Nyanza, asizana kavuye kakana Manuel. kitwa Manuel, afata iyi lita. Mwivanga filozofi za Mukura na APR. Gusobanura ubuhanga bw'umutoza wa Mukura. Beretse abanza asoze. Araza Reka asoze. atyaza umutoza umukinnyi, APR mubona nyuma y'ukwezi kumwe iramugarura, yari yagiyemo wa mukinnyi Kategeya. Kategeya ni umutoza twemeye uyu nguyu, ariko kuba ariye passe 80 ntitubifate nk'aho biri mu wenda. Yaziriye bigende gute none? Nyine ni ukuvuga ngo Ikidasanzwe ni iki? wazimutene bya bindi ngo guhiga umutwari muratabarana. Uyu mutoza si umuswa wa Mukura wamutsinze, umaze gutsinda match 22 za shampiyona, wavuye mu cyamahoro kuri shampiyona, ariko atariyo target yahawe kuri penalty. Tutabiba izi résultats ze, uwaziterura akazijyana muri Polisi Ujya hariho wa hose, ariho hose. Uzi ukuntu Polisi amashami twari twari tumuvuga. turimo turavuga ibindi. Uzi ukuntu amashami Bikare twari kuba tumuvuga. arimo avuga ibintu birenze. Birenze gute? Uteruye umutoza ukamuha match wa Polisi, akaba ari we uyoboye n'amanota 10 y'ikinyuranyo wa keba, ataratsindwa match imwe muri shampiyona, sinzi ama termes yo kubukoresha. Umuteruye ibi bintu uko bifite, ukagenda ukabikubita muri Kiyovu. Iyi match turanayisoje, Cyangwa ni 2-0. ugaterura ukamugenda ukabitereka muri Rayon Sport. Tuvuye Uyu kuri munsi tuvuga na Rayon Sport. Regis, APR yatsinze Mukura 2-0, reka tujye kuri Polisi Uyu nayo munsi isigaye niyo izi match passe 80 Regis, ariko yaba ari Rayon yaziteye Mukura, ni urugero, cyangwa ziteye Igikuba cyari Kiyovu cyangwa gucika. Polisi. Igikuba cyari gucika. Cyari abantu bose bari kubavuga Oya, ati, Umva, uretse umuriro gato. wari kuba waje. Regis, aya manota Regis, y'ikinyuranyo ari imbere, Regis. nta hantu twari kuba tubona twicara. Regis, kubikora. Umva. Reka twemere ko uwo Abafana mutoza ba APR ndabumva, kubera ko ntabwo babonye ibitangaza mu kibuga bari biteze, ariko naberetse aho Bumve byapfiriye. na réalité y'umupira na shampiyona yacu yari improvinze Cyane. Ntabwo amakipe yaba ari muwendere ku buryo uza ukayakora ibyo ushaka, niwazana n'izi kipe zose twubaha, Aime. nta n'imwe Ikipe yazana yamutsinze ikene. muri Mapinduzi yataratsinzwe na Yanga na Simba, yatwaye igikombe iyo timu, tubyibuke. Sometimes njya nkunda kubivugaho iyo ndeba Uyu mutoza APR FC, rero ni kimwe nyireba mu mboni, Regis, kimwe n'uyu mutoza nyireba mu mboni y'ikipe ni kimwe yitwa Bayern n'umutoza Munich mu w'Amavubi, gihugu Aime. cy'Ubudage. Uyu mutoza Torsten. w'Amavubi nawe burya sinapfa kumunenga.